Kwara usibye kuvuga ngo amatiku kwarama nimba taramatiku yabimwihere nimba taramatiku ubona ashaka gukereye yabimwihere nimba tagira nimero ye wowe urayifite yayigusabye ukayimuha none akabimwihere arakuzana muri ibi bintu kubereke ko nabonye hari nabantu batangiye kukwiha wowe aba bantu barakuzana mu bintu byawe kubereke cyakomba nibereye hano se ubwo rero nawe uje umenye ubwenge ngo ubuze ubwenge Imana iramureka uyu mugore ashaka kugushyirishamo arakunyuza aya magambo uwo yageneye yamwihereye uhere kuri nyoko naso ariko noneho ubu nitushyira ku munzani w'ibya turaza gusanga noneho vavatutse Jennifer anatuka n'umugabo we you see kugira ngo umugabo we yamubwiye ngo agire ibyo akora gusa we none se si igitutsi ubwo buntu nubwo ntazi icyo busobanura ubwo buntu bamenya ari ubuki Aya, niba ngo wasanga ari umunwa kandi bisaba kugira ngo umuntu ngahene ariko vava yavuze kuko nimba bisaba guhena kuko biri kose birerekeza ku myanya y'ibanga byose sibyo si ariko byaka kanya aho bigereye aka kanya igihe tutarabona indi version ya Jennifer Jennifer ntari guhohoterwa yatutswe ubuntuza nawe yatukiwe umugabo ubushize navuze yuko we yarengere cyane kuko yatutse umubyeyi w'umuntu ariko nawe yatukiwe umugabo naho tuhinjira buri umugabo w'umuntu nawe ni umuntu ukomeye kwicyubahira kuri we niyo mpamvu marambwira abantu ngo nimba mugiranye ibibazo muze mutukane nababwira iki nubwo ntabishishikariza abantu ariko nimba ari byo muhisemo bibe hagati yanyu mwishaka kuzanamo abandi bantu icyo gihe muri gukora amakosa iyo mbona wakoze amakosa ndabivuga bose navuze ko bakoze amakosa baratukanye umwe yaratutswe ntiyaceceka nawe aratukana rero ikosa ryabayeho nuko bazanye mundi muntu udafite ahahuriye hano naranabisobanuye hano ndavuga nturiya muntu wafite uburenganzira bwo kurega kuko nta wamubwira ati nagututse wantutse sibyo rero ubu noneho ndi kubona ko umupira uri kugaruka kuri Dorimbogo kuko aracyatukana yakaba yabyirinda kandi abona ko uwo batukanye byamubabaje ahubwo atekereza no kujya kumurega icyo babyita gushotorana umuntu wese wumva baho ko atasaba imbabazi akumva yakwihagaraho mu makosa kandi nawe yiyemerera akicara akavuga ati koko pionika namututse pe ariko simusaba imbabazi uwo muntu ntabashobotse pe ntubushobotse ni ikimenyetso kigaragaza yuko tuba tukubona nyine wubitse umutwe ariko muri wowe ntabwo ubushobotse uko umuntu ushobotse mbabarira reka guhuza ikese ndi kuvugaho n'umuntu runaka hano ko sinshaka umugore uri buze hano kuza kunuka ko sintuka nagiye ko ntanumwa nta nubwo nabi sport ibyo bintu yambwiye ngo ugende ufate itoroshi noneho umugabo wawe umubwire hahandi nyuma asohokere imyanda ngo ariwe umurika ese kutinya kubivuga kandi n'uri titire birimo banditse ngo ubuzutu sinzi ubwaribwo mbabarire kuba nkoresheje ijambo sinzi n'icyo rivuga pe n'ukuri sinzi n'icyo rivuga ubuzutu se si ubw'inkoko n'atari ingurube ndakeka hari inyuma y'inkoko ariho bita ubuzutu ese n'uburi titire biriho umeze fresh ndashimiye imana umeze bon n'abantu bake cyane siri bombo shokora bombo kuratina iyo nade nade nimugoroba yanshimishije oya nade agomba kudushimisha yaririmbye mu bukwe bwa muyango na kimenye yive aririmba neza aririmbye neza pe vrema yarambaye neza yarambaye neza ako yarambaye neza mumwe cyane wabonye bushari yesu bushari ati mwiza gibwa bushari none ikintu cyarunguye ngewe ntabwo nari nzi ko bushari agira sheri ntabwo ari uzi se mama we sinari ngo ninde noneho yesu we bushara zina na romantike akanyuza agafata akaganza ke akakiyegereza akagaso mbese yabuze amahoro niba yavugaga ati uyu mugore wanjye baramureba reka niyegereze mbereke ko ari uwanjye niba akorera ariko dada yifatisha bushara kuko ituma akaba nk'uri kumukurura ibintu biri romantike
yari yambaye ikote. Oya batwemeje. Iriya niyo coupe. Iriya niyo coupe navuga ngo nashyizeho vi muri buriya buko. Yari yambaye ikote. Oya nyuma y'nyuma ya coupe ya bride and groom urumva? Hakurikira hiriya yabushara. Bose pe, pe tuvugisha ukuri. Batwemeje none buryo yasa. Irabiza kugera isoko jose. Kamahembe. Yes, ariko bushari nashaka. Cyangwa barabana barabana n'umugore n'umugabo ufitanye umwana witwa Bushari Munyi eh ihe kanguha makuru cyabaye ryari se ariko kwezo mezo barabana duri babana kibagabaganye baba batari bimuka niho meruka baba ni systeme twi kwanuza no kwa systeme twigendere eh afitanye umwana Bushari Munyi afite ariko buraho wasanga nawe azaduha ibirori nka kimenyi nanuza na muyango bose si baduhaye ibirori kandi sinitege ko buryo abantu iyo babana neza rwose Imana ibaho umugisha aratamwibyarire mwibanire neza urugo rwanyu rubemo umugisha buri ibirori rega ibirori si ngombwa cyane iyo ukabishege cyane ngo wumve ko ubishaka si ngombwa rero kuba abandi bakubaza ngo kuri utakoze ibirori kandi rega hari nabantu bubanza babataremeye gukora ibyo bintu nukuri aho ngo muyango ngo yakoze amakosa agatima Iyi agatima umuntu abye ngo ntabwo ngashirahe. Agatima. Cyo bu, iyo bonabonye byo bisigaye byaracitse mitemeri kubera yuko usanga n'umukecu w'imyaka 50-60 basigaye bamwambika agatimba bagapfuka mu maso. Aba hari umukecu w'iyo myaka atarabaye umugore. Kiri isuje agejeje iyo myaka kiri isuje. Yemerewe kwambara agatimba ntabwo ari ngombwa. Abantu nituvuga gutya kuri iki kintu ntibumve ko kwambara agatimba bagapfuka mu maso biterwa n'imyaka. Hari umuntu twaganiriye arambira ngo buriya agatimba kuri abwo gupfuka mu maso byabaga ari ikimenyetso cy'uko uracyari isugi, uracyari umukobwa. Ni ukuvuga ngo nyine uracyapfundikiye. Ni naho rero baza gutwikurura kuko uba waraye n'ubundi upfunduwe. Rero mu muco ubundi hari utuntu duto duto usanga barebaho bakabiremereza ngo umuco waracitse kandi bagasanga ibintu binini ari nobyo byarangaga umuco cyane w'abantu ba kera bakabigirengagiza akabona ni ibintu bisanzwe ntibabivugeho ikiro reka tukivugeho simvuze ko muyango yaciye amahano kuko siwe wenyine wabikoze hari n'abandi benshi cyane babikora hano ngiye kukivuga muri rusange in general ubundi agatimba iyo umuntu yabaye umugore iyo umuntu nyine atakiri isugi atakiri umukobwa iyo wabyaye bagarukiriza Ehe aho inyuma kwiponosha bashira nina ntabwo bavuga ngo bagakuraho urakambara kuko uri umugeni ariko ntuhisha amaso ntabwo bapfuka mu maso bapfuka mu maso umukobwa uki isugi nyine ntabwo ari aracyapfundikiye umuntu wabaye umugore bana banyana byaye bapfuka mu maso ngo byende gute Uje bundi biriya ntabwo ari byo. Uje biriya ntabwo ari byo nyune twabaye abasirimu dusigaye dukora ibyo dushaka bidushimisha tutitaye mu muco nibiki. Sibyo? Ariko ubundi nta mugore nta muntu washatswe nta muntu utakiri umukobwa wambara agatima ngo bapfuke mu maso. Ni ku muco bivuga. Ubwo rero iyo bapfutse mu maso sibyo ko nta mahano kibaho bavuga ngo kera bakoraga ikintu kitandukanye n'umuco bakuvuga ngo amahano yaguye. Ngishano ryaguye ubu rero twebwe turi muri vision urumva aranamaze rwose muyango nimba byari binagushimisha kubera iki tutakora iki gushimishije birashoboka yuko ari bwo wiyumvamo umukobwa si byose nibwo njye ngambira abantu so akwasanga urumva ije ari inkumida njye mbwira abantu n'ubu kazi ukambarira mu myaka ngo rayirango ugeze mu myaka 30 ngo na ngo ugatangira kumbara imyaka yanjye ubwiwe n'iki ko jewe iyo imyaka nyemera Cyakoze pona rero safto bavuze ngo fakoya ni. Waje tujye tuvugisha ukuri buri muntu wese abazibye. Iyo myaka wasanga urayimbarira yende ukurikije ibyangombwa. Ariko ngiye kuberasoka sinyemera. Hari imyaka abantu bamwe na bamwe tuzaba tugenda tuvana mu myaka turiho. Kuko hari imyaka twatarabayeho. Yanje nkuraho ebyiri pe. Nkuraho ebyiri ya mbere kuko. Ari umuntu avuze ejo bundi ngo nkurikije ukuntu ngo mba mbona ntarashaka ntarabaho ubuzima nifuza kubamo. Ngo mba mbona ntarabaho. Uwo muntu rero igihe yageze mu buzima bwe ashaka kubamo koko agatangira kubara mukajya muhura akakubwira ati mfite imyaka 7 cyangwa 8 uzamubabarire niko abyumva mfite ibirungo ubwo urajya guharira na nyirubwite ushingiye kuki abareke bibereho babareke bibereho uramaze rata iby'umuco n'ubundi mbona twarabyishe kera ubu ko tuvuga dushimire kimenye kubera rigomwe uzi ko bari gutanga impano yageze akarambirwa nyine kuri akaguruke akicara mu ntebe Shayara yarakuri namu nubwo mwabonye inkweto se yari yambaye inkweto yari yambaye zari inkweto
tabyita gute zari nkweto nyine zitari za zindi zingo zibafunga bageni nabambika bakwe nyine kubera imvuneye ubu nabyo hariya buri abanyarwanda rabakunda gusotora ubu hari umuntu waje hariya nabyo akabisotora nuko basotoriza de ben yarago yabarenganiye Shara kamba ubwiza kuri. Debene ya ambara ya force kwa kuri. Sige niyo mpamvu sigaye. Debene akambara gatariyani. Je mpamvu sigaye ngari bashaka ngiye mbishake kandi nkabikora uko mbishaka. Bipfa kuba je binejeje jewe n'umutima wanje. Undi rero ntagomba mbyitaye. Ariko burya gasongo ngo yarongoye neza wa mugore we. Shara mugore ni mwiza. Ubu umukire shaho. Urangore. Ndavuga wa kani soro gasongo. Nyine umugore we. Eh. Ngo n'umwenjere ukomeye cyane ngo mu bushinwa. Ateye ubwo bangifaranga yoze igitiyo. Nugufata agenda jugunya kandi ubwo mwagize ishyara ariko abasore ntibajya bagira ishyara z'impamvu mbibona abasore ntago bajya bagira ishyari buri yaza kuba ari umukobwa washatse umuntu umukire w'umugabo w'umukire urumva twari kubona hano tuba twahuruye ubunange mba ndi kuvuga nubwo ntagira ishyari tuba twahuruye turi kuvuga yo impamvu rero yamwemeye ni iyi sinagore tugira utuntu twudushyari ubundi kiremwa muntu muri rusange gifite miyo DNA y'agashyari turimo twese ariko igitsina gore bo baranabigaragaza ko gafite agasaraba kenshi kuko nawe hari abasore bamugira ishyari ariko kuko nyine ari igitsina gabo bakihagararaho bavuga ati reka tumire ishyari ryacu twemere dutwike mu nda ntabwo tujya twemera ko ishyari dutwika mu nda ikibazo hari n'amagore bamwe gusaba imbabazi kwihagararaho hari abantu bihagararaho Jennifer akoze ikiganiro kuri Max TV ikiganiro akoranye na Pizzo Cassien Pizzo aramubaza ati byagenze gute umugore ati nidore imbogo wanshotoye Pizzo turasaba imbabazi umugore ati ntazo nsaba ikiganiro ndakeka wakibonye imisubirize ya Jennifer muri cya kiganiro hamwe na Pizzo wayibonye ute ibintu tubigarutseho uyu muvandimwe tumugarutseho byarangiye ko abantu bose bifuje ko basaba imbabazi ari nadura imbogo igihe batarazisaba turaba turi kubivugaho gusaba imbabazi ntabwo riba ari itegeko kandi gusaba imbabazi kuko wabibwirijwe cyangwa wabitojwe nabyo izo mbabazi ntacyo zaba zimaze kuko ntabwo ziba ziturutse muri wowe ubundi imbabazi nzita imbabazi jyewe igihe wumvisha inkomanga ku mutima wawe ukumva ko koko wakoze ikosa ku kintu runaka cyangwa wakoreye ikosa umuntu runaka ukaba ngombwa yuko usaba imbabazi ukumva nyine ufite remore nsabiye imbabazi iki kintu mumbabarire kudasaba imbabazi rero nabyo sindi bubishime nubwo bitari itegeko kuko ni ubutagondwa ni umuco w'ubutagondwa uwo muntu ntaba yumva afite impamvu ze iki kintu kuba nkoresheje iri jambo ngo ni ubutagondwa uyu muntu ntaba yumva hagira umuntu bihuza na kese ya Jennifer sibyo njye ndi gutanga urugero muri rusange ku muntu ubaho yumva ko atasaba imbabazi umuntu wese wumva abaho ko atasaba imbabazi akumva yakwihagaraho mu makosa kandi nawe yiyemerera akicara akavuga ati koko pioni kana mututse pe ariko si musaba imbabazi uwo muntu ntabashobotse pe ntubushobotse ni ikimenyetso kigaragaza yuko tuba tukubona nyine wubitse umutwe ariko muri wowe ntabwo ubushobotse kuko umuntu ushobotse mbabarira reka guhuza iyi kese ndi kuvugaho n'umuntu runaka hano ko sinshaka umugore uri buze hano kuza kunuka ko sinkuka nagiye ko nta nubwo nabisporuta ibyo bintu sinabona imbaraga zo ku niyo mpamvu nakubwiye ngo ibi bintu ntitubivuge tubivuge muri rusange tugira umuntu umwe umwe hano tuvuga ngo twibagize ko ari Jennifer uri kuvuga wumva umbajije ngo umuntu udasaba imbabazi aba ameze ate twumbajije ntabwo urugero rwa Jennifer ubwo ni wowe umwitanzeho urugero ariko nimba ari nako ubibona ari nako byagenze ubwo nawe ari muri abo ariko ikintu ndi kuvuga hano ni iki ni uko umuntu wemera muri we ko yakoze amakosa yakosheje akanabyiyemera akanabyivugira ariko akarenzaho ngo sinsaba imbabazi uriya muntu uzamutinya wese namutinyira iki ntabwo uzamutinya kuko hari icyo yagukora ntabwo uzamutinya kuko hari ko yagukanga uwo muntu uzamutinyira ko ahubwo ushobora kuba utamuzi umwibeshya
kandi buri umuntu wibeshyaho iteka ukwiriye kumutinya kaberekana uruhusa rutariwe kuko umuntu nimba tumubonamo personalities cyangwa se indangagaciro cyangwa se ibimuranga ibyo tubona koko ushize nabivuzeho ndavuga nti birashoboka ko ashobora kuba ari kwicuza ku ijambo yakoze yavuze Ano nabivugaga nkanje umuntu wicuza ntabwo avuga ngo sinsaba imbabazi iyo wicuza usaba imbabazi natunguwe rero kubona we yiyemerera ko yakoze ikosa yakoze amakosa ariko akarenzaho ngo sinsaba imbabazi asaba gutukana n'ari biryoshye ariko tukaba natwe turi kumuviola kandi we yabona gutukana nta kibazo none se mu ndangagaciro z'umuntu z'umunyarwanda turebyemera ibintu byo gutukana mu ndangagaciro z'umunyarwanda uboneye n'umunyarwanda akazi uboneye gutukana biri mu bintu biranga hari ahantu wabibonye ibyo bintu ngo mujye mutukana seka tukiri ku isoko umuco wo gutukana ta mu gutukana by'umuco ntabwo ari nkabiriye nibyo bitaga ngo gutera ubuse sibyo yego iryo jambo ubuse ni jambo gutukana byose ni amagambo y'ikinyarwanda yose yahimbwe n'abanyarwanda yose yaziye rimwe amagambo rose sinonime sinonime sorry sinonime hano nta magambo abasa sibyo avuga kimwe ubwo rero ayo magambo ntabwo aratandukanye cyane kuba bimwe barabyise ubuse urumva iyo ubuse abo bantu baba biziranyeho reka mbigusobanure sindi kinyarwanda cyane ariko hari ibyo bikenzimo iyo ari ubuse abantu bubona bisa nkaho bari gutukana ariko babiziranyeho bameze nkaho guterana amagambo baterana amagambo rwose bakanabwirana n'amagambo umeze nk'abari gujumbana ibikwasi bimwe tukunda kuvuga mu kinyarwanda ngo bajumbanye ibikwasi rwose kanakubwirana n'amagambo reka ntange urugero mu bukwe muherutse kubona aka video ko abantu babiri bari mu bukwe umwe ati niko ati wanyu ati muraho ati ko nabazanye n'abakuru ati mwaje mwari ati iyo tuza kuba turyimbwa mba nguhereyeho urumva urumva muri urwo muri iyo mvugo yaravuze ko ariko biriya biba ari ibintu baziranye n'ubuse nibiba ari nk'ibintu bakora mu rwego rwo kugira gute kwintateninga cyangwa gusetsa abantu cyangwa gushyira abantu muri mudu mu buryo bw'ibyo barimo n'imihango barimo ubuse rero butandukanye no gutukana kuko bihinduka gutukana cyangwa se ko watutswe cyangwa watutse igihe umuntu wabwiye ibyo bintu byamubabaje bariya wigizwe nabibababaza bimubwira aseka nawe yungamo kandi baraseka bigeraho babi kandi iyo biri ubuse bagerana bakabigorora bakageraho bahuriza ukabona yuko byaryoshye abo bantu koko nta kintu kirimo iyo ari ugutukana rero baguma bahanganye sibyo igipfunsi ku gipfunsi umunwa ku munwa kandi ukabona ko abo bantu bombi bababajwe n'ibyo buri umwe yavuze ibyo rero ni ugutukana gutukana rero ntabwo biba mu ndangagaciro z'abanyarwanda wari umbwiye ngo gutukana biremewe mu muco ibyemewe mu muco n'ibiriya twise ubusi ariko gutukana ibingibi uzuga gutuka umuntu ibintu bikamubabaza n'ababyumvise bikabababaza babonye ko atari ubuse nyine icyo gihe ubukosheje nimba wagize remoro ukagira inkomanga ku mutima saba imbabazi iyo udasabye imbabazi rero ntabwo uba ushobotse ubwo waba uri kunga mu ijambo ry'abandi bantu icyo kiganiro kigeze kugikora hamwe na Jennifer kandi hano ntihagire umuntu n'umwe yumva yuko ari we twahererejeho umupira ni bombi batsimbaraye ko nta usaba undi imbabazi si itegeko ko bazisabana ariko twebwe niba tubabare barisi bareke gutukana ubwo ntiwaba uri kunga mu bantu bagenda bavuga ngo Jennifer ni igishegabo ntabwo ndi bumwite ibyo bintu kuko igishegabo ni ijambo cyangwa se ni izina bitaga ni inyito bahaga umuntu bitewe na personalities cyangwa characteristics afite ibintu bimuranga bamubonaho rero jyewe mu bintu mubonaho ntabwo mbibona muri ubwo buryo urumva kereka yenda nimba ntasobanukiwe igishegabo icyo ari cyo uhe ibyo mubonaho ni nk'ibiherayira narabivuze kuva na mbere ndavuga ntibirashoboka yuko yibeshye cyangwa se yacitswe yatewe n'umujinya kuko buriya gutukana kuba yaratukanye hariya nta nk'aho yacitse amabere kuko buri umwe wese aratukana natwe mu byo tuvuga hano turatukana usesenguye ibintu buri wese avuga hano wabonamo ibitutsi sibyo hari igihe umuntu azamura uburakari buriya umusemburo utuma umuntu agira uburakari ntabwo mujya inama ngo ubwire ati hano uyu munsi mbabarire ntihagire umusemburo mbabarire utuze ntusekete
umuntu ziziri butume shuha mu mutwe sibyo ari ugahipotara amaso ibiri mu kazi ubwo rero iyo urakaye ugashyuha hari imisemburo hari imvubura zivubura zikavuga ati twari muri ubu buryo ugasanga uwo muntu nyine bimubaye arahubutswe aracitswe siko biri nindamuka mvuze yuko cyangwa se nkumba nkunga muryo navuze ubushize ko Jennifer ashobora kuba yarabikoreshejwe n'uburakari simba mbeshye ahubwo ndaza kuvuguruzwa nawe ubwe wavuze yuko atabisabira imbabazi numvishe bira bintu byankomye ndavuga nti kubera icyo umuntu yiyemerera ko yakoze amakosa kandi n'abari kubibwira babona ko koko yakoze amakosa hanyuma agahindukira ngo sinsabe imbabazi icyo nacyo nkahita mvuga nti uyu muntu kandi abantu bameze gutyo usanga ari babantu batanagirwa inama bene uwo muntu kubwira ngo sinsabe imbabazi kandi nakoze amakosa bene uwo muntu nubwo wamukubita ntabwo wamugira inama ngo akumve wasanga udatarababaje dore imboga ariko asubinda musaba imbabazi ntaramubabaje dore imbogo yaranarize kuko niki kitamubabaje hariya uretse na dore imbogo natwe byaratubabaje rero reka tureke kwibanda kuri Jennifer cyane kuko nawe yaratutswe ubwo dore imbogo yabwiye Jennifer noneho ku kiganiro yakoze na Sandrine ku gasaro yambwiye ngo ugende ufate itoroshi noneho umugabo wawe umubwire hahandi nyuma asohokere imyanda ngo ariwe umurika ese kutinya kubivuga kandi na muri titre birimo banditse ngo ubuzutu sinzi ubwaribwo mbabarire kuba nkoresheje ijambo sinzi n'icyo rivuga pe kuri sinzi n'icyo rivuga ubuzutu se si nk'inkoko atari ingurube ndakeka hari inyuma y'inkoko ariho bita ubuzutu na muri titre birimo takoza hari abantu ubwo ujya turi guseka ntara dutuka ngo twari no guseka ngo twasetse twasetse gute ngo twasetse kandi ibyo bintu ngo bibabaje njye nababwiye kwiri ijambo ntabwo nzi n'icyo rivuga pe hari inyuma rero ndumva uburyo rivugitse dore ko yambwiye ati ujye noneho wewe ubwire umugabo wawe noneho ari wowe wundamo ugende umurikeyo amurika inyuma h'umugabo wari nagongera bavuge ibintu ndamutse mbivuzeho naba ndi guteranya abantu oya kandi ubwo bari kubivugaho nyine ndiba noneho ari uwavuze ngo kwagira undi akaba umwohereje mu bagabo ibyo turabyita icyo mwaka byarabo cyakoza imana imbabarire pe abagore mwararakaye muraza dore ejo hari n'umugore nakiriye bari bivuye i Rusizi ati abagore twabaye mvuye i Rusizi kubera agahinda n'abagabo natwe tubabare noneho se ibi noneho ndabivuga rwose ibi ndabivuga ne none ni mu buzutu muri keyo iri jambo mudufasha kudusobanurira mu gwiza ni we nkunda kubona uzi ikinyarwanda cyane gushize yadusobanuye icyo bita ngo akanapfu akanapfu ndabona hari abagiye kujya baza bagasesengura ibitutsi bakatubwira ibitutsi batukanye bavuga ngo aho utabona ushaka umusesenguza usobanura ibitutsi oya mugwiza mugwiza pe iki kintu ndakimusabye mugwiza ndakwinginze umfashe unsobanurire iki kintu niba utagikora mu kiganza umfashe unyandikire unsobanurire iki kintu ubuzuti cyacyo ndabona amenya akuze yesuwe kuko kiriya gitutsi ni cyo amazi makuru nta mwana wabimenya wari umwana wa finura kiriya gitutsi niko nta muntu w'ejo wabifindura rwose abantu bavutse muri bibiri bamenya ibyo ari byo ntabwo byakuyobeye so kuri wowe noneho mwana data amasekuru yose ashobora kuyafindura noneho nawe sinkubese nyumba kiriya nyumba kiriya kintu nasetse mu ndara kandi ishami bivuze ari isirayeli noneho apfa nawe kuko ntabivuga ari kuvugira hejuru yabivuze atuje nasetse mu ndara yabivuze atuje ari isirayeli cyane oya njyewe mutanagira ngo hano kamba somera umutwe w'inkuru uragira iti ugira ngo icyo umutwe iryo jambo ririmo handitse ngo handitse ngo iki Hmm?
Aranditse ngo uyu mukecuru nongere miyane namwe akubwira umugabo wawe ahene umurike mu buzutu bwe ndumva nta cyankoze kuba nkuri ijambo turiyo ahene kandi n'ababigize nta cyabakoze kuko niwe wabyivugiye birashoboka ko nabo batazica n'icyo Yes, Andrea, so where you? So Andrea, not just no one. No, where you? You didn't want to go visa. You want to find no one. You want to go to the village. Je, what? The shaka kuzi chaza vava hasi. Hamu baza na kure ama. Ora mwezi sasa tukia kuvuzo na wera. Kono ya mani utakui baju. Ora ya mani utakui baju. Ya kuvuzengo. Raiira. Kuvuzengo nzi ya hura. Ndi ya hura mnoshi. Wazo kivazo ndoje ndaku mwenye Ibazo ufite ni byenda kugita. Oh, umuntu wese agira ibibazo. Hari umuntu utagira ibibazo kwisi se? Eh. Umuntu wese agira ibibazo kwisi. Ariko bo kwiyahura sibyo kugira ntakoresheje iryo jambo. Niwe wavuze ngo ashobora kwiyangira kwiyangiza. Eh. Kandi kindi ntabwo navuze muri sense yo kumwifuriza icyo kintu. Si ndi umugome. Hano bacu wigize ugoma. Munyihangane kuba ntarindi gukoresha mic. Eh, si ndi umugome, hano bacu wigize ugoma kubera yuko ntabwo ndi inyangabira makwifuriza umuntu kwiyahura ibyo njyewe nabivuze muri sense yo kubwira abantu kubaha alert cyangwa kubaha gasoko bareke gukomeza kumucokoza njyewe uko nkurikije uko muzi ko iyo utamushotoye nta kibazo ariko iyo wamushotoye biba bibi ni muri iyo sense nabivuzemo rero ibibazo byo buri wese agira ibibazo urumva birashoboka ko ibibazo mfite bitatuma niyahura uwo ibyo wagira nka pi bikatuma wiyahura rero ugita na wakagorewe ubwo rero genda ugita uko nyine tacu ubwo nzahukire mu mahoro kandi nzaherekeza sinjye se nzaruhukire mu mahoro it's okay nta kibazo njyewe nakubwiye ko ntajya nsubizanya n'ibyondo narakubwiye ngo hari abantu bameze nk'icyondo iyo ugikubisemo kiragutarukira ibyo ni wowe ubivuze so njyewe rero ubwo biraho nuko ngo nimfa nishwe n'ibyo ngibyo nzaruhukire mu mahoro uzaza kunshyingura n'indabyo nzarumana bateriye ku mutwe ya byari ibyo ariko ku bintu bijyanye n'ubuntuza hano n'ubuzutu se so ahangaha rero havuzwe mama wa dore imbogo aho turabona ati ntibikwiye ko tuzi n'ababyeyi ahanga muri ibi bintu mwe mutukanye nyine muhangane n'ibyanyu mwotsanye ntimuzane abantu bakuze ibyo bintu uva birenzeho azanyemo umugabo w'uriya mugore ibi ngibi noneho byose nko gufatiwe ukarekera ku ntara pana ku karere ijoro ryashize narebye ikiganiro Vava yakoze Jennifer yakoze mbona ko ari kwa temptinga cyangwa se iri kugerageza kuba yanamurega yanabivuze avuga ko we abifite muri gahunda kibyigaho ariko ko hari abandi bashaka gutanga ikirego ubundi mu mategeko biremewe ko umuntu ushobora kubona hohoterwa cyangwa se yahohotewe ukaba wamutangira ikirego mu mwanya we biremewe ubwo rero nanavuganye na Vava ndamubwira nti rero wowe mwembi mwaratukanye kubwo ikiri wowe rekeraho ntukomeze kumutuka nawe yenda nimba yabonye ko byabaye ibibazo nawe yenda araza kurekeraho kuba yavuze yuko ibyo bintu nabimubwiye ati kuba yavuze yuko yakurega cyangwa se hari abantu bazatanga ikirego bakakurega kubwe nawe hari abatanga ikirego ko nawe urabyemerewe itegeko ritangira uburenganzira rirakureba ati nawe rero ushobora kubona abantu batanga ikirego ku bwawe ariko rero nimba byageze aho kimushotora sibyo mbere natangiye mvuga ko Jennifer ari washotoye Vava ariko kuri ino shuro ndi kubona ko Vava aracyatuka Jennifer kandi nta handi hantu twabonye yamututse ariko ndumva Jennifer areze ingingo ya 15 y'itegeko ivuga ngo kurega undi mu nzego z'ubutabera ni ukuvuga ngo umubeshya cyangwa se wigize nkana nabyo ngo birahanirwa burya
ndabizi ariko ntabwo yabamubeshye kuko ibitutsi yatutswe birahari ku mihanda bose baratukanye byarangira bose eh narabivuze ubushize narabisobanukiwe nuko banyumvishe nabi yaba ari Jennifer yanyumvishe nabi yaba ari na Dorimbo yanyumvishe nabi ariko giye wumbwiza abantu kuri sinjya ngira umuntu mbogamira ngo nukugira ngo yishime iyo mbona wakoze amakosa ndabivuga bose navuze ko bakoze amakosa baratukanye umwe yaratutswe ntiyaceceka na waratukana rero ikosa ryabayo nuko bazanye mundi mundu dafite ahahuriye hano naranabisobanuye hano ndavuga nturi ya muntu wafite uburenganzira bwo kurega kuko nta wamubwira ati nagututse wantutse sibyo rero ubu noneho ndi kubona ko umupira uri kugaruka kuri Dorimbogo kuko aracyatukana yakaba yabyirinda kandi abona ko uwo batukanye byamubabaje ahubwo atekereza no kujya kumurega icyo babyita gushotorana. Yakabaye rero abireka ibintu by'ubuzutu n'ibiki akabireka. Ikaba kimwe kimwe. Akaba kimwe kimwe. Ubu ndabaye bibiri kimwe. Kuko hano tugiye mu isesengura ry'ibitutsi batukanye turaza gusanga Jennifer yaratutse mama wa Vava gusa ataratutse Vava. Sibyo? Mu bitutsi. Eh ariko dore mbuga vuze ko ngamubwiye ngo imboga ziba mu ishyamba. Icyo nacyo cyaba ari icya aba yaravuze mu magambo ngo imbogo ziba mu ishyamba akamwita imbogo kandi ari umuntu icyo nacyo cyaba ari icyaha cyo kitesha agaciro by'umuntu ugutesheje agaciro umuntu ukamushyira mu nyamaswa kandi ari umuntu aho ndumva simbizi neza aho ndaza gucekenga nimba ari ibyanyabyo ariko dusesengwe mu bitutsi byavuzwe turaza gusanga Jennifer aratutse mama wa Vava gusa Vava ntabwo yamututse ariko noneho ubu nitushyira ku munzani w'ibyaha turaza gusanga noneho Vava atutse Jennifer anatuka n'umugabo we you see kugira ngo umugabo we yamubwiye ngo agire ibyo akora gusa we none se si igitutsi ubwo buntu nubwo ntazi icyo busobanura ubwo buntu wamenya ari ubuki asanga aya niba ngo wasanga ari umuntu kandi bisaba kugira ngo umuntu ngahene ariko Vava yavuze kuko nimba bisaba guhena kuko biri kose birerekeza ku myanya y'ibanga byose sibyo si kandi inyuma ni aho ni mu ibanga hose ni imyanya y'ibanga uriya igitutsi gifite hano gihuriye n'ubwambure bw'umuntu ugiyeho ndagitinya ndagitinya niyo numvise umuntu agitukanye numva urumeze ndashishira turatukana hano wa muntu turatukana ubuse mu biganiro byose twakoze usesenguye reka nkubwire nta muntu ku isi udatukana n'aba bantu ubona bakomeye baratukana sinjye ko ndi kwitaka n'isoro gasongo buriya sindi kumutuka rero ahubwo hari uburyo cy'umuntu agutuka mu buryo buri bucecetse urumva ariko ukamenya icyo akubwiye ukanababara ibyo nibyo noneho biranashengura cyane ariko gutuka wazi ukabivuga uko biri nta kuzimije icyo ni ibindi bindi so kuri wowe noneho Jennifer na cyane kigandura cyavuba kimaze nk'amasaha biri gisohotse. Nturi bone Jennifer naza no kuma bitubido none ubonda kagaruka none howe abaga nta kinya noneho. Turabona Jennifer yitwara gutuko wamubonye, uko abonye Jennifer yitwa muri iki kibazo uko ari kuyitwara nyuma yo kubona cyane kigandura vava yakoze. Turabona Jennifer ibwe yitwara ate? Yaba ari Jennifer, yaba ari vava bose turabagomba icyubahiro nk'abantu. Ahubwo nabo icyo cyubahiro tubagomba nibagisigasire bareke kugishyiramo agatotsi sibyo agatotsi ndi kuvuga ni ibi bitutsi biri gutuma bigabanya nabyita nk'agaciro bafite ubwo rero uko nabonye nubwo Jennifer yababaye akavuga ariya magambo ariko akoze ikosa nawe akaza kunga mu byo Vava yavuze nawe agatukana icyo gihe numva libi itategereza ko bayiregera ubwo yo yakwinjira mu kibazo ko biba bigaragara ko abo bantu bafitanye ibintu biri deep biri deep bishobora kuba banagiriranira nabi kuko hari naho Vava yivugiye ngo barahuye atari kuri kamera nabwo ngo bashaka gutukana ubwo rero hano ntawe ndi buvugire ngo ni sawa undi nawe si sawa bose si shyashya urumva ariko byaka kanya aho bigereye aka kanya igihe tutarabona indi version ya Jennifer Jennifer hano ari guhohoterwa yatutswe ubuntuza
nawe yatukiwe umugabo. Ubushize navuze yuko we yarengere cyane kuko yatutse umubyeyi w'umuntu, ariko nawe yatukiwe umugabo. Naho tuhinjira buri umugabo w'umuntu nawe ni umuntu ukomeye. Kwicyubahiro. Kuri we. Niyo mpamvu mwarambwira abantu ngo nimba mugiranye ibibazo muze mutukane, nababwira iki nubwo ntabishishikariza abantu, ariko nimba ari byo muhisemo bibe hagati yanyu. Mwishaka kuzanamo abandi bantu icyo gihe muri gukora amakosa. Rayi hari utu video Jennifer yampaye ngo nduhedore imbogo, ndabaye rindi nduhedore imbogo, noneho ndaba nakije umuriro ukomeye cyane. Ako turi kuri TikTok ya Jennifer, abantu bajye kuri TikTok baratubona, ndatukwereka. Turatu video utubonye wagombonye bimeze bite? Tukinira abantu twumve ibyo aribyo. Dukeneye twumve ibyo aribyo. Dukeneye se buriya ra? Mbese ntabwo abiguye ngo utange ubutumwa? Tanga ubutumwa nyine dore imboga bwumve. Sawa mugaye, dukeneye muri telefone yawe ivuga cyane. None se yaguhaye ngo utange ubutumwa, urumva ari ibintu bikaze? Tunkinira aho ngaho ivuga cyane. Kinakambira aho ngaho. Wabimpaye. Atuguhaye Siyatwishyire hanze se n'ubundi kuko ku TikTok ni hanze. Yakubwiye ngo ubimuhe. Ngo mbihevavu. Ariko biri kuri TikTok n'ubundi. Reka bino bintu nze mbirebeho jyewe ubwanjye mbivugeho ntabishyize hanze. Hari impamvu mbikoze muri ubu buryo. Yenda message irimo birashoboka ko vava atari buyikunde. Sibyo? Noneho ugasanga bibaye guteranya abantu. Reka mbyumve nkanjye, urumva ngira icyo mbivugaho mu buryo butari buhungabanye impande zombi. Reka mbe nceceke. Aho sinashobora guceceka abaho. Reka ngusabe nawe ibyo bigume hagati yawe nawe, ntubihenyere uwo byateganyirijwe. Gusa ntabwo wa mugani hari ukuntu tubona umuntu tukabona yuko ari perfect. Oya, tukabona ko ari serious. Ariko nkurikije izi aya magambo ari muri izi video, n'utugambo twa make turaciriritse pe, turi chip cyane. Iyo uvuga ibintu biciriritse kandi noneho nabyo byagarutse ku babyeyi bande. Reka tugarukiraho, ntabwo turi hano duteranya abantu, ariko tuba turimo tugaragaza ko nta rusyo nta ngasire, sibyo? Nubwo hari abantu nabonye nawe ubwe urimo yashatse kugaragaza ko ngo mbogamiye vava na vava bandi kundega ko mbogamira nawe yanyigaramye. Jyewe rero ndi hagati nk'ururimi, ariko hano ntawe n'umwe mbogamiye, urumva? Ni nayo mpamvu nanze gukina ya audio kuko buri wese yumvisha ibirimo. Hari uruhande ya judging, sibyo? Ariko aya magambo ni aya make pe, araciriritse. Kankomereza akantu kamwe, nemerewe kansubize. Niba ashaka no kujya kurega natuze rwose, kuko ibi byose nawe abishyize hanze byaba ibibazo byamugarukaho. Kuko reka mubaze akantu nyine gato, iyo umuntu avuga ibikomeye harya se bavuga akakomeye? Naho iyo umuntu avuga ibiciriritse bavuga akagize gute? Abaciriritse kuko niko nashaka kumva. Yego, ko Jennifer bigeze aho ubuciriritse rwose buri chip. Reka twisoreze ubwira abagore n'abagabo batagishobora gukora akantu na kamwe, ikibazo se baracyaza nk'uko byaje kuko wagira ngo bariyakire. Uyu munsi ntabwo ndi bubabwire, ndumva mvuye muri mudu. Kubera se mu magambo aciriritse. Ndababaye pe, ayo magambo arambabaje. Aku waye havava. Uyu bireke twaba duteranyije abantu, wese ayobewe nimero ye ntiba ku mihanda. Kuriya mugore w'ubwo ari gateranya miryango nawe, arashaka kuguteranya n'icyo utabona ni iki? Akwa mugani nuko cyo bincishije. We arabigucishaho nta nimero yagira. Niba atayifite yayigusabye. Akabimwihe. Akashaje ko ntabwenge nze. Uyu mugore niho ndi kuvugira ngo araciriritse. Mumbabare kuba nkoresheje iri jambo. Aya magambo arambabaje. Kadusoze ikiganiro. Aya magambo arimo n'ingurube. Kadusoze ikiganiro. Mbabarire. Abanshinja ko mvugira vava, ntabwo muvugiye pe, ariko nkurikije aya magambo numvise ndababaje. Ese gusoje urakaye? Ntanabwo ndanaregrese cyane kuba ntashyizemo itangazo ryanjye nkitangira nkishimye. Aya magambo arakomeye. Reka nisoreze. Abyumve ahari rwose, aya magambo ni aya make,
araciriritse cyane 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 ariko ntabwo standard tumubaramo ariyo yakabaye agishogozanya na baba n'ubugambo nk'ubu ngubu uti bwamaje yarangiza akabuguha ngo bumpereva kwara usibye kuvuga ngo amatiku kwara nimba atari amatiku yabimwihere nimba atari amatiku ubona ashaka gukereye yabimwihere nimba atagira nimero ye wowe urayifite yayigusabye ukayimuha none akabimwihere arakuzana muri ibi bintu kubereke ko nabonye hari nabantu batangiye kukwiha wowe aba bantu barakuzana mu bintu byawe kubereke cyakumba nibereye hano se ubwo rero nawe uje umenye ubwenge ngo ubuze ubwenge Imana iramureka uyu mugore ashaka kugushyirishamo arakunyuza aya magambo uwo yageneye yamwihereye uhere kuri nyoko naso murabeho murakoze waradukwite ku rugendo rero nanjye mbuze ibyo mvuga kubera ngo nagerarakaye uzi uko nsoza mwirirweho umunsi mwiza bye.